드래곤 비 수비렴. 드래곤 비 수비렴. 나비 비라코 나비 부가 드래곤 비바 수비렴. 짬베레 옌하군도 뭐냐 마쿠루 nta n'ubwo ndi umuyobozi wa NGO ntabwo aribyo nshinzwe nshinzwe imibereho myiza ubuzima bwiza umutekano w'abanyarwanda nicyo nshinzwe ntabwo ndi umuririmbyi ntabwo naririmbira cyangwa gushimisha abagirira u Rwanda nabi ntabwo aribyo nshinzwe uhungabanya umutekano w'u Rwanda rero arabyishyura amaherezo arabyishyura banyacyubahiro mwese muri hano bayobozi b'ingabo na polisi by'igihugu cyacu bayobozi b'urwego rw'igihugu rubishinzwe imfungwa n'abagororwa bapolisi murangije amahugurwa banyacyubahiro mwese muteraniye hano banyarwanda banyarwandakazi nishimiye kugaruka kuri iri shuri yigisha abapolisi muri uyu muhango wo gusoza amahugurwa ya polisi ariyo ya Police Officer Cadet twese tukaba tubashimira ko bize neza amasomo yose none bakaba bayarangije neza kandi uyu munsi nishimiye kuba kandi nabonye ko muri bo harimo abakobwa n'abagore bahisemo gusanga no gufatanya na bagenzi babo bikomeje kandi kwerekana uruhare runini abakobwa bafite mu buzima bw'igihugu cyacu ubundi kera byari bizwi ko cyangwa byafatwaga nk'aho imirimo nk'iyi ari iy'abasore abahungu cyangwa abagabo bonyine ariko ngira ngo ibyo ntabwo ariko bicyumvikana mwakoze rero kubitugaragariza kandi ishimira abakobwa baturi imbere uyu munsi hari n'abofisiye b'amagereza twabwiwe bagera kuri 41
nabo barangije aya mahugurwa sinshidikanya ko nabo bagiye gufatanya na bagenzi babo bandi no mu zindi nzego bakubaka urwego rw'igihugu rw'imfungwa n'abagororwa. Ndashimira rero nanone abagize uruhare muri aya mahugurwa, abayobozi b'iki kigo n'ubuyobozi bwa polisi muri rusange, ababigishije kandi uyu munsi nta n'ubwo twakwibagirwa ababyeyi n'abavandimwe b'aba ofisiye baturi imbere baje kwifatanya nabo uyu munsi. Aya ni amahugurwa y'ingirakamaro kuko abayanyuzemo bayavanamo ubumenyi, ubushobozi, imyumvire n'imikorere bituma bacunga umutekano w'abaturarwanda bose n'ibyabo byose. Ni nabo bagomba kudufasha kubaka igihugu kigendera ku mategeko, kandi biragaragara ko iyo ntambwe igenda iterwa ku buryo bushimishije. Nagira ngo nibutse abapolisi b'u Rwanda ko aho polisi igihugu igeze ubu ifite inshingano zigenda ziyongera zirenze gucunga umutekano w'abaturarwanda n'ibyabo. Inshingano bafite ni nyinshi kandi ziremereye. Bagomba kumva ko bafite uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu. Iterambere ntabwo ryashoboka ridashingiye ku mutekano w'igihugu dusanga buri hose, dusanga kandi twumva ko buri munyarwanda abavuga ko afite. Ni nayo mpamvu rero bagomba no kumva ko bazakomeza.